Zero, my people, is there come as any such an woman goes on the host? No, of course, it's just an affair. One of the gentlemen, my crew animation, you see a show busy, maybe sounds ngirango mwagiye mubona amakuru yagiye avuga ku ndirimbo zagiye zisohoka cyane hanze. Umuhanzi Riderman afatanyije na Bulldogg basohoye indirimbo bita 4, indirimbo bakoreye mu Bisomize Records, ni indirimbo imeze neza cyane. Hagati aho ngaho umuhanzi bita Chris Brown yongeye kugaragaza ko ari inshuti magara hamwe na Lil Wayne muri ya gahunda yabo bazanye ya Wax Fan. Umuhanzi rero bita umuhanzi w'icyamamare Burna Boy yanditse amateka mashya ku rubuga rwa Spotify nyuma yo kuba umuhanzi nyafurika wa mbere ufite album eshatu zifite abantu miliyoni 400 bamaze kuzumva. Ni agatangaza cyane. Damino Ogru umuhanzi akaba n'umwanditsi w'indirimbo wamamaye cyane nka Burna Boy, umuziki umwe mu bahanzi bakomeye muri Nigeria. Ngiye kwandika amateka ku rubuga rwa Spotify rumaze imbere cyane ku isi rucuruza umuziki, by'umwihariko akaba afite indirimbo yakunzwe cyane ku rubuga rwa Spotify rukamaze kumvwa n'abantu barenga 400,000. Ngaho nguko. Na none kandi Sandrine Sheja Butera wari umuyobozi wa Kiss FM ushinzwe ibiganiro program manager yamaze kugirwa umuyobozi wungirije ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA. Ni mu itangazo ryasohotse ry'inama y'abaminisitiri yateganyijwe kuri uyu wa gatandatu tariki ya 26 Kanama 2024. Isheja Sandrine Butera yari asanzwe ari umunyamakuru wamenyekanye mu biganiro cyane by'imyidagaduro n'ubuzima rusange kuri radio zitandukanye mu Rwanda. Kuri ubu anayobora ibirori bitandukanye ndetse yanabaye mu kanama nkemurampaka mu irushanwa rya Miss Rwanda. Ubu ngubu akaba yamaze kuba umuyobozi wungirije ushinzwe itangazamakuru mu Rwanda, yungirije Cleophas Barore. By'umwihariko ni ibintu byatunguye abantu nanone. Mu yandi makuru, Uwineza Imani Josiane wamamaye mu muziki nka Miss Jojo yatangaje ko yinjiye mu muziki atagamije kwamamara, ahubwo ko yashakaga gutanga ubutumwa akanatanga inyigisho by'umwihariko ku rubyiruko ngo kugira ngo rubeho neza. Ibi yabitangaje mu kiganiro The Versus kuri televiziyo Rwanda cyagarutse ku rugendo rwe rwa muzika, by'umwihariko anavuga ko umuziki yagiye awuvamo bitewe n'impamvu runaka zitandukanye cyane. Miss Jojo yamamaye mu ndirimbo zabiciye cyane mu Rwanda yashyize hanze zifite agaciro kaza mu muziki ku muziki w'u Rwanda, by'umwihariko indirimbo yamenyekanye cyane bitambwira yego Veritida tukabyine yakoranye na Rafiki Siwes yakoranye n'umugabo wo muri Kenya. Imyaka ibaye 10 rero uyu muhanzikazi agarutse umuziki ndetse ahagaritse umuziki we ndetse ahamya ko yishimira ahahise kuko yakoze ibintu bidasanzwe cyane. Ngaho nguko. Nanone kandi mushiki wa Meddy yazirikanye umubyeyi wabo umaze imyaka 2 yitabye Imana. Ange Daniel mushiki wa Meddy yafashe umwanya azirikana umubyeyi wabo amaze imyaka 2 yitabye Imana. Urupfu rw'uyu mubyeyi rwashenguye benshi biganjemo abafana ba Meddy ndetse n'ibyamamare muri rusange. Kuri 2024 nibwo nyina wa Meddy yitabye Imana azize uburwayi kabisa. Uyu mubyeyi wari umaze iminsi arwariye muri Kenya yaherekejwe kuri 2024 bivuze ko imyaka 2 ishize atabarutse. Nuko rero mushiki wa Meddy Ange Daniel yazirikanye uyu mubyeyi mu butumwa yasangije abamukurikira cyane ku mbuga nkoranyambaga agira ati: mama, uyu munsi imyaka 2 irashize tutabonana, gusa ndagukumbuye kandi ndagukunda. Ngaho nguko. Mu yandi makuru ari kuvuga muri sinema, umukinnyi wa filime umaze kumenyera cyane bita Kiraman yamaze gutangaza ko yafashije umukinnyi wa filime wa kera bita Nyagahene wari umaze igihe kinini cyane yarabaswe n'ibiyobyabwenge n'inzoga muri rusange. Anavuga ko agiye gukora agashya kadasanzwe cyane muri sinema,
agiye gukoresha abakanyombya ndetse n'abandi bakinnyi b'imyidagaduro amaze kumenyekana cyane. Ni ibintu bidasanzwe cyane kuko tutigeze tubibona mu Rwanda, urumva ko ari ibintu byiza cyane. Mbabwira ko Roma akiri kumwe na Staniferi kuri Mujyo TV, genda ukuri subscribe kuri Mujyo TV kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi kabisa. Nanone kandi amakuru ari kuvugwa mu isi y'imyidagaduro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'uko umuraperi umuhanzi umaze kumenyekana cyane Lil Wayne ubwo yari ari ku rubyiniro ari kumwe na Drake, umuhungu we bita Lil Baby, yabonye umukobwa uri ku rubyiniro rwe amusakaza amafaranga 20,000 by'amadolari ya Amerika. Nuko rero Lil Wayne nk'uko yavuze ko akunda umwana we cyane Lil Baby, yagiye mu gikapu azana miliyari 3 azimina kuri uwo mukobwa mu rwego rwo kugaragaza ko umwana we afite agaciro cyane ndetse no kumuha icyubahiro. Hagati aho ngaho umuraperi ndetse n'umuririmbyi wamenyekanye cyane bita Rick Ross nyir'ikiroso yongeye kugaragaza ko amaze gutakaza amafaranga menshi ku nyubako yatakajeho $35 million z'amadolari y'Amerika. Ni ku nyubako ihagaze amafaranga menshi cyane avuga ko azabyazamo umusaruro bitewe n'ubukerarugendo ndetse n'ibindi muri rusange. Nanone kandi amakuru ari kuvugwa ya bice bigacika ni igitaramo cyateguwe na Lil Wayne and Drake hamwe na Drake cyo gutaramira by'umwihariko abantu bo muri Nigeria bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho Lil Wayne yatangaje ko ari umu Nigeria cyane kurusha uko ari Umunyamerika. Ni imvugo yatangaje abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Nuko rero umubano mwiza hagati ya Chris Brown ndetse na Lil Wayne ukomeje gutangaza benshi cyane. Ni muri ya gahunda bihaye ya Wex Family, ni umuryango watangiye mu 1952 aho imbere cyane yuko umuryango wa Illuminati watangiye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1931 aho ibyamamare byose bitegekwa kujoininga kuwinjiramo bakajya batanga amafaranga imisanzu bakayikoresha mu bikorwa byo gufasha abantu ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye cyane. Gusa bivugwa ko bamwe na bamwe barimo ahangaha bagenda batanga ibitambo ndetse n'ibindi bintu kugira ngo umuziki wabo ndetse ubwamamare bwabo buhoreho ntibazigere basubira inyuma mu bikorwa byabo. Ngaho ngo bikomeje kuba ibintu bidasanzwe cyane kabo. Nanone kandi umukobwa wamenyekanye cyane bita Regina Carter yamaze kugaragaza ko Lil Wayne ari umuvandimwe cyane aho amutumira mu bitaramo bidasanzwe cyane. Uyu ni umukobwa ufite izina ridasanzwe cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gusa akaba avukira nawe muri Nigeria. Ni umukinnyi wa filime, fashion designer, akaba yaramenyekanye cyane muri filime z'uruko za Sony zamenyekanye cyane nka Pornography. Ngaho nguko ni hatari, jya kuri Mujyo TV kandi subscribe, amakuru yo ni ukuyatanga umunsi ku wundi uko bukiye uko bwije. Jya mwumva aha ngaha ni official one gentleman Staniferi. Tuyitse abantu.